Uzi ko buriya abana bamwe b'abakobwa batonya b'abanyeshuri, iyo bageze mu gihe cy'imihango, bafata ibintu by'ibitambaro babonye akaba ari byo bakoresha nka pad, kubera yuko badafite ubushobozi bwo kugura pad? Ibyo bitambaro baba bafashe ntabwo byujuje ubuziranenge, bakabishyira mu myanya yabo ahantu hagomba kwitonderwa no gukorerwa isuku, by'umwihariko mu gihe bari mu mihango, ku buryo ibyo bitambaro, kuko bitizewe, bishobora kubatera uburwayi bukomeye cyane, ama infection bakubwira ko rimwe na rimwe bishobora no kugira bamwe bitera indwara zabayobora ku rupfu. Ibyo ni ibintu tuzaganiraho ubutaha, ni ikibazo kizwi gikomeye cyane. Nyuma yo kubona rero ko hari abana benshi badafite ubushobozi bwo kugura pad buri kwezi, bagasiba ishuri iminsi 50 mu mwaka kubera ko iyo minsi bari bari mu mihango, twahisemo gufata icyemezo cyo kugurira abana b'abanyeshuri 5000, tubagurire pad za Kosmopad. Abo bana b'abakobwa, ni ukuvuga ngo tuzabagurira pad. Ni agapaki kaba karimo pad eshanu, ukoreshaho imwe, yakuzura ukayibika mu gashashi kaba karimo, ukayicyura, ukayimesa, ukaba ukoresha n'izindi, ku buryo izo pad umwana zikoresha mu gihe kirenga umwaka. Witanze 5000 byawe, waba utabaye ubuzima bw'umwana w'umukobwa kumara umwaka adasibye ishuri, umwaka urenga akiri gukoresha za pad wamuguriye 5000 bimwe musindira. Nimba ushobora kugurira abana benshi, wagurira babiri, ubwo ni 10,000. Wagurira abana barenze batatu bitewe n'amikoro yawe. Uburyo bwo kuguriramo abana pad buraho hasi. Mureke dufatanye tutuma nta mwana w'umukobwa uzongera gupfa gusiba ishuri ngo nuko yabuze amafaranga yo kugura pad, tubagurira Kosmopad, kuko ariyo umwana ashobora gukoresha igihe kinini kandi ihendutse, kandi ikaba yujuje ubuziranenge. Tugira umunsi rero, izo pad iyo zamaze kuboneka turazifata tukazishyira abana bazikeneye kurusha abandi. Mwarabibonye ko tujya dufata umwanya, izo pad mwitanze tukazishyikiriza abo zikwiye kugeraho, kandi ku gihe, kandi bigakorwa neza cyane. Mukiriya wa Lucky, uri umunyamugisha, wowe n'umuryango wawe. Twishimiye kubagezaho ifu y'ubugari Lucky Cassava Flour, itunganwa n'uruganda rwa Lucky. Uyisongewe wese asigara yirahira. Yewe n'abatarakundaga ubugari ubu barayobotse ku bwa Lucky Cassava Flour. Yisange mu gihugu hose mu maduka ya Lucky, cyangwa uduhamagare kuri nimero ziri kuri écran yawe. Yeah. Okay. Bimeze bite? Nuko tugatangiye ku gasobanuyefilms.com. Wa mugore dutangiye tubona aza gutuka umurambo w'uwitwa ngo ni Jonas, agatuka umurambo ndetse akanawucyurira. Uyu mugore imyaka 5 ishize yari umwinfluencer. Badusubije inyuma kugira ngo tumenye ibye neza. Uyu ngo nuko we n'umugabo we bagombaga kujya bagaragara mu duposti, aposting yamamaza ibintu nyine by'abandi. Anye neza, hari igihe umugabo waba ari muri nka biriya. Ikhathaze. Ntimuhangayike, njye n'umugabo wanjye tumeranye neza. Kahle. Ibintu biri kugenda neza. Impamvu n'umugore ari kubwira ababosi be ngo we n'umugabo we bameranye neza, ni uko muri kontara yasinye ari uko we n'umugabo we, umugabo we rimwe na rimwe nawe azajya agaragara mu maposti cyangwa se mu mavideo yamamaza. Kugira ngo mujya mubibona, ugasanga abantu bahaye akazi umugore ngo yamamaze, ariko kuko abaturage bakunda couple y'abo bantu, bikaba ngombwa ko bavuga ati: "N'umugabo wawe rimwe na rimwe ujye umunyuza mu mavideo n'uduposti dupostingira, mufatanye kwamamaza," kuko abantu bakunda abantu babiri bakundana. Kongerana gusezerana bushya buriya bibaho. Abakire ari ukuntu bavuga ati: "Tumaze imyaka 30 tubana, tugiye kongera tuvugurure indahiro, twongere dusezerane bushya ko tuzabana karamata." Niyo mpamvu episode ya mbere irangiye gutyo. Reka nze turebe episode ya kabiri. Ni ku gasobanuyefilms.com. Filime zigiye kugaruka buri munsi, tuzajya tureba filime nshya nk'uko byari bisanzwe kera. Ciao ciao.